Yes, reka nongere ngushimire kandi nguhe ikaze. Iyi ni Kigali Real News ni YouTube channel igenda kugezaho amakuru bari kugenda avugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Niba ari ubwa mbere rero dukurikiye, reba munsi ya video kuri subscribe maze dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda ikugezaho. Ku munsi w'ejo ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 twabagejeje inkuru yitabwa muri yombi rya Karasilaye Mbable. Kuri uyu mwanya rero tugiye kugaruka mu buryo burambuye ku buryo yatawe muri yombi ndetse na byinshi mutamenye ku bizahakurikiraniho, dore ko kuri ubu ngubu rero ari mu maboko y'ubugenza cyambere yuko ashyikirizwa ubushinjacyaha. Nibyo rero tugiye kugarukaho ngo saba kubana natwe maze ugasobanukirwa byinshi kuri iki kibazo cya Karasira Aimable. Dushingiye rero mu butumwa Lib yashyize kuri Twitter ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa Gicurasi umwaka wa 2021, yavuze ko Karasira Aimable amaze iminsi atangaza ibiganiro ku mbuga nkoranyambaga bihishingiro Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994 bigaragaza ko itateguwe binabiba amacakubiri mu Banyarwanda. Bati ibyahakurikiranyweho biteganywa kandi bigahanwa n'ingingo ya gatanu n'iya karindwi y'itegeko rigena icyaha cy'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo, n'ingingo y'ijana na 64 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Karasira Aimable rero kuri ubu ngubu akaba afungiye kuri sitasiyo ya Lib iherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Dosiye ye ikaba rero iri gutegurwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Lib rero yongeye kwibutsa abantu bose ko uwo ari we wese uzitwaza imbuga nkoranyambaga agakora ibyaha azabihanirwa. Profesa Niga cyangwa se Karasira Aimable yamenyekanye cyane binyuze mu bitekerezo bye yagaragazaga mu buryo butandukanye n'ubw'abandi. Izina rye rero ryanavuze ubwo yinjiraga mu muziki, yinjiye mu njyana ya hip hop, injyana icyo gihe yari ikunzwe n'abatari bake. Karasira Aimable rero kuri ubu ngubu amaze kuba igikwerere, dore ko ari mu kigero cy'imyaka 42. Gusa rero kuri ubu ngubu yari amaze igihe atumvikana mu muziki, aho gashyize imbere gukora ibiganiro binenga ndetse ibiganiro bitagiye byishimirwa na benshi, yitwaje umuyobora wa YouTube. Uyu mugabo rero afite indirimbo nka Carte Rouge, Kishwaha, Chicarete n'izindi nyinshi zatumye avugwa mu myaka icumi ishize. Anaherutse rero gusohora indirimbo yise Umunsi Nzataha avuga mu munsi w'urupfu rwe ku itariki rero ya 14 Kanama umwaka wa 2020 yirukanwe Burundi nk'umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda. Itangazo ryashyizweho umukono na Professor Philippe Canton rivuga ko Professor Niga yirukanwe kubera imyitwarire mibi, kandi ngo n'ibisobanuro yasabwe gutanga ntiyabitanze. Rero ubuyobozi bwa kaminuza bukaba icyo gihe bwarahise bufata icyemezo cyo kumwirukana. Gusa nyuma yo kwirukanwa muri Kaminuza y'u Rwanda, Karasira Aimable yavuze ko hari bamwe bagiye bamushuka ndetse anavuga ko icyo gihe agiye gusaba imbabazi nubwo byaje kurangira. Kwirukanwa kwe bikomeje gushyirwaho akadomo. Karasira Aimable rero yirukanwa ntiyirukanwe mu gihe rero ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa Nyakanga mwaka 2020 hacicikanye amashusho y'ikiganiro yagiranye na Rwanda Content, umuyoboro ukorera ku rubuga rwa YouTube, aho yavugaga ko adashobora kubyarana n'umunyarwanda kubera ko cyangwa se aho yatangaga impamvu, aho yavugaga ati nshaka ko amaraso y'umunyarwanda yagenza mvamo bikarangira. Ibi rero yatangaje byatumye abantu benshi batishimiriye imvugo ye ndetse bamwe bakagenda banatangarira ibyo uyu mugabo yakomezaga avuga. Ibi rero byatumye umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'umuco n'urubyiruko Edouard Bamporiki amusabira kwirukanwa mu barerera u Rwanda, aho Bamporiki yagize ati utifuza kubyarira u Rwanda akwiriye kuva mu barerera u Rwanda kuko imvugo ye iraruga, ntiwarerera
ntiwarera utararezwe. Rero ibi nyuma yuko bitangajwe Karasira Aimable nawe yagize icyo agenda abivugaho. Ni mugiye rero n'umushakashatsi ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi Tom Ndahiro we yagize ati igitutsi kibi umuntu yatuka umunyarwanda ni ukumwita inyangarwanda. None turumva umunyarwanda Professor Niga wigisha muri kaminuza y'u Rwanda yishimira akanamamaza kuba inyangarwanda nabira nabarayanga harya ibi byitwa gute. Rero kuri ubu ngubu rero Karasira Aimable akaba rero yatawe muri yombi ku munsi w'ejo ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2021 nkuko Libre rero yabitangaje aho yagize ati uyu munsi Libre yafunze Karasira Aimable imukurikiranye rero icyaha cyo guhakana no guhishingiro genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 n'icyaha cyo gukurura amacakubiri mu Banyarwanda. Kandi nguko rero Karasira Aimable kuri ubu ngubu akaba afungiye kuri station ya polisi iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro ndetse dosiye nkuko twabigarutseho ikaba igiye gukomeza gushyikirizwa ubushinjacyaha kugira ngo akomeze akurikiranweho ibyaha yari ari kugenza aregwa. Nkwibutse ko rero Karasira Aimable yatawe muri yombi rero nyuma y'uko yari amaze amasaha make akoze ikiganiro cyanyuze kuri YouTube channel ye yari yarashinze ndetse akaba ari n'ikiganiro kitagiye kivugwaho rumwe na bamwe mu bakurikirana urubuga rwe dore ko bamwe bagiye bakomeza kugenda abavuga ko ibyo uyu mugabo agenda avuga bidafite ishingiro ndetse bamwe bakavuga ko ashobora kuba afite ikibazo gusa rero kuri ubu ngubu akaba ari mu maboko y'ubugenzacyaha Libre nkuko twabigarutseho. Reka rero ngushimire nkwibutse ko tuzakomeza kugenda tubakurikiranira iby'inkuru ya Karasira Aimable twazagenda tubagezaho update zitandukanye ndetse na byinshi uzagenda umenya ku bijyanye n'ifungwa rye ndetse ngusabe niba ari ubwa mbere kuri iki Kigali News urebe munsi ya video ukore subscribe maze amakuru atandukanye abari kugenda avugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse ku isi hose akomeza kugereho dore ko tukugezaho n'andi makuru ashyushye abari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga. Turabashimira rero amahoro y'Imana akomeza abane namwe turabakunda cyane. Abanyarwanda Banyarwanda kazi ubuzima ni ingenzi amagara araseseka ntayorwa. Ndakubwira ko rero muganga Jean Paul ari kugira gufashe mu bibazo by'ubuzima bitandukanye kugira ubushake buke mu gutera akabariro ndetse no gucika intege mu gihe cyo gutera akabariro ndetse gufasha no mu bibazo bitandukanye. Abagize ikibazo cyo kurogwa arabafasha akabavura ndetse abafasha no mu bibazo bitandukanye yaba ku bagabo ubagira ikibazo cyo kugabanuka kw'igitsina gukabije ndetse n'abadamu bagira ibibyimba byo mu nda arabafasha akabavura bigakira neza. Wamuhamagara kuri 0788 62 77 akagufasha ukagira ubuzima bwiza.